None se Nana, amakuru yanyu? Ni meza. Nata, amakuru se? Ni meza. Sha, nabonye nyine examen mwarabikoze Ubushize wabaye uwa neza. kangahe mbese we? Papa, nabaye uwa gatatu. Uwa kangahe? Uwa gatatu. Natasha se? Njye nabaye uwa mbere, murampemba iki? Sha Nata, mwarakoze, muri abana bacu, murabizi turabakunda, tubifuriza ibyiza. Mwarakoze nyine kuba mwaragize amanota nk'ariya, ni nayo mpamvu nyine twifuje ko uyu munsi mwatemberana na daddy na mummy, sibyo? Turabakunda abana bacu, namwe muradukunda. Tugiye kuba Mama, turagukunda cyane. Nanjye ndagukunda Natasha, subizi wowe ngukunda cyane. Urabibona se, ndakuremera. Ese Nata, Yewe, uyu munsi ndakuremera. umukandida rero urabizi neza ko intego nta diporome nshaka, ndashaka buruse, kandi na nawe urabizi ko agiye kujya mu wa gatatu. Icyo nifuza ni amanota meza, sibyo? Hanyuma buri wese ikigo yifuza azakiga, sibyo se? Tuzabigukorera. Aha nizo tugerayo utanesha umutwe. Nese mama? Dore ko tugerayo ugatangira Ndabizera rwose. Ndabizi ko buruse ukajya guhura na ba uzayizana. basore. Rwose ntabwo nzajyayo icyo nshaka. Nyine ubimenye. Mwifate rero, dore murabona ko mwese muri abakandida, muzazana amanota meza, mwirinde insoresore. Erega natwe kuba tubabeshejeho nuko twirinze abasore cyane, ntabwo tuzi tujya muri izo ngeso. None se abandi turasoje, twababwiye icyo twifuza, namwe mwatubwiye ibyo mwifuza. None se Natasha, urumva kaminuza nubona buruse uzajya kwiga? Mama, tuza, nzakubera uwo wifuza mu buzima bwawe. Ariko wowe usigaye urarangara. Wabaye wa mbere ariko wagize amanota makeya. Cyane ko Bimeze bite se? byagenze. Bite byawe? Bimeze bite muze? Ni sawa. Amakuru? Bimeze bite? Neza ko muza mudutwarira abana bacu, bimeze bite? Umwana waba akujyanye he? Niko sha, muraziranye? Neza abana bacu ko ari ibi badusezeranije ko Wasanga baziranye. Kuba baziranye se bivuze ko baza bakabatwambura gutya? None wakora iki barinze bakumena agatuza? Yego komana. Ako Uri kureba ari abasore. Kuba ari abasore se, we ntabwo uri umugabo, ntabwo ufite n'inkoni wari Ntabwo uri kureba ariko ko n'isazi. Ariko twari kumenya nyine. Akareka bari abakobwa tuzabatsindira abantu. Aha, jewe byaranankunda man. Nanjye ameze nka Sheru, kandi buriya umukobwa yampaye umwanya kumushyira mu rukundo ni ibintu binyoroheye. Se aba se ababyeyi bera Ibyo se tubanyureho. Oya, turabakunda. Ah, mwiriwe ababyeyi, mu makuru yanyu mwiriwe mute? Shashimwe. Ko muhagaze hasi? Ni byiza. Twari tuvuye gutembera n'abakobwa bacu, batubwiraga uburyo babaye aba mbere, umwe agiye kujya mu wa gatandatu, undi agiye kujya mu wa gatatu. Urumva nyine ni ibyishimo. Ni baba. Mwewe se muri kuva hera? Twebwe twari tuvuye iriya mu nama. Ubundi twebwe turi abayobozi nyine, abakobwa bacu turaziranye. Ibintu birafasha. Imore imore imore. Ehe, iriya ndwara igufashe. Biriya bihungu byo ni Iyi ndwara bayita microscope, ikunda gufata mu mitsi muno menga badabyinshi. Muzehe niko ameze. Muretse kajya mvuganeho nawe gato, muze vuba mubwire. Ugiye kumbwira se Uretse ibiki? gato muze, noneho bari abahungu ubona nyine, bari abahungu bari kumwe n'abakobwa bawe. Bariya na bariya. Bari abahungu ni ibirara byaragiye bireru, dore kariya kagufi ko kiba n'amahene. Kariya kagufi. Ejo bundi bari bagafata. Kirabura koko. Kariya gasa nk'akajyaga, noneho uriya muhungu ubona muremure ariko reba uburyo aba yafashe umukobwa wawe, buriya byakunyura? Nose ubu nakora iki? Ariko abakobwa bawe urebye nawe twari tuje kureba, sinzi niba wadufasha. Hanze rero. Gerageza, gerageza. Nkaho naganiraga n'umusaza, ni buriya abakobwa bawe turaziranye, turakundana, urebye nyine nabirenze. Dore uyu ni chéri wanjye. Muri abahungu muba mubakunda. Bigenze bite mwana wawe? Uyu ni chéri wawe. Reba uriya n'amakabutura. Urukundo. Aba bajura muziranye? Nari ngukumbuye. Cyangwa nanjye. Tuzajya turagenda mu muhanda baze babateshe umutwe. Tuganiraho gake, hari icyo bitwaye? Nta kibazo. Yego, ko usigaye usigeze. Bugeze gahetse. Ongera usigere turebe. Niko sha, gusa nyine nari ngukumbuye, ntabwo twari duheruka kubonana. Sha, nanjye nuko. Nawe wari unkumbuye? Ubundi yiba. Cyane ahubwo. Cyane? Iyi cyane uri. Uravugisha ukuri? Ni ukuri. Nanjye nari ngukumbuye. None se ababyeyi banyu bari babatwaye? Sha, bari kudutembereza nyine, twaratsinze ikizami. Nshaka gusa nyine nari mukumbuye. Twari turi mu bintu nk'ibyo. Kandi harashize igihe. Waranakeye sha. Mbega wowe. Kubona uri n'umusore. Mbega ukuntu niyumvaga. Ahubwo Ati ndabyiringiye. muganira sha. Natasha, muze sha, twakerewe, tugende muze. Wabahaye izo phone zabo? Nta kibazo. Harya agatelefoni si akanyu? Nta twihutaga. Ngaho mugereyo amahoro. Kandi murakoze. Mugereyo amahoro kandi muzagaruke. Ariko wakambuye. Uzagomba kunsura wowe sha. Bye namwe. Mugire urugendo rwiza. Muzagaruke. Wabonye ko tubyemeje. Biriya bitipe tubikurushijeho neza cyane. Ari ni amatake mani. Turi abayobozi nuko dusa neza we. Ariko n'ubundi ni ibisanzwe, tuba turi kucyanga imana ya amatake, ntabwo yadukuzaho mani. Muhagarare. Wabanza ugasuhuza umuntu. Njye ntabwo nagusuhuza mani, ibintu wankoreye mani, wowe wisangire ndi kumwe na Natasha. Uriya mwana mani turakundana mani bikaze. Murakundana kandi njye uzi ukuntu ankunda. Nose niyo abagukunda ntabwo yari kukuburira umwanya mani. Nicyo ni cyana cyane. Bivuze yuko se Ubundi njye meze nka Sharukani wa Rumu. Uzi ukuntu ankunda ma. Ariko se uruha wishaka gukaza ibintu, wishaka gukaza ibintu. Umva mani, mujye mureka. Umva nyine kamworohereza. Were kurata imbaraga, uzirikane ibintu Ngo bike. ndata imbaraga? Wirata imbaraga. Ahubwo nunareba nabi Wirata ndakumira. imbaraga, wirata imbaraga. Nunareba nabi ndakumira. Ariko wahetse se ubundi iyi telefone mani we? Oya, ntabwo telefone mani, telefone se n'umwana asubiza. Ariko ushoboye no kumuhotera, njyewe nkakora ubutabazi. Oya, ubutabazi ntabirenze mani, ariko mani nawe ujye Reka, sha, wabyihoreye mani. Oya, ntabwo byora. Ngo ubu ndikwigaho gatoya. Ntabwo nakurekura, ahubwo watuma nanaguhambira. Kubera iki se? Nese ubu ibintu wakoze aba ari Nose icyo kintu ufite ni iki? Tugambanire ku musaza mani, ngiye guhura. Noneho ngenda. Ariko se wabyewe n'undi munsi ku buryo Njye nanabyihoreye ariko. Ku buryo n'undi munsi utazabyemera, n'undi munsi ku buryo utazabyemera, sibyo? Ngaho. Umenye ko umwana wari umwana, n'undi munsi utazabyemera. Njye ntabwo nzongera ariko uriya mwana aranyemera, uriya mwana aranyemera. Kuki atari njye yemera? Kuki atari njye yemera? Ariko wowe sinzi impamvu uzamubaza. Ikibi cyo ni ukugambana umuntu. Wazamubaza. Cya gihungu. Mureke kurwana. Muzehe, dore nguyu cya kirara navuga, ngiki cya kirara njye navuga. Umuginga nk'uyu nguyu nk'uriya yawe, uri umuginga mani, uri umuginga. Mwese ubundi bigenze bite? Bigenze bite? Ngo tubavugishe barangize baze kudutangira. Mwagiye mugakomeza inzira yanyu. N'aba.